Iyi nzu se ninde wayikinguye kandi tutarayibonera umupangayi? Nanjye nayikinguye kugira ngo hazemo akantu k'akayaga. Numvaga harimo uru rw'urwuka runuka, kugira ngo abapangayi nibaze nyine bazasange humura. Sawa mwana wa, uzi ubwenge. Iyo nza kubaza n'ikindi cyana cyangwa nari kuvoma. Uzi ubwenge, uri umukobwa wanjye pe. Mwana wa, ngwino utore tuno twenda turi hano mu ibase naraye ninitse, utumese. Yego mama. Tumesere vuba, ejo hari ahantu ushaka kuzatujyana. Muze bana banjye mbayibanga, mbayibanga y'ubuzima. Iryo banga rya gihanga. Se mama, ko mbona hano n'amazi arimo, amazi mwasize? Mbese ni akajerekani ubonyemo aho ngaho? Oya, ndabona rwose ntako ndi kureba. Nta kajerekani uri kureba muri iyo nzu, wasanga Kamiri yagiye kuvoma. Reka mba mvugutisha turiya mu gihe mba mutegereje. Ese mwana wa, ko so mperuka agiye kwishyuza murokora akajyana igare, kuva yagenda ntaragaruka, nta gakuru ka so? Ubwo se uzi ko nanjye naheruka kumubona, yagiye he? Mwese umuntu wajyanye igare ubwo yabaye amahoro? Yambwiye ngo agiye kwishyuza murokore, none umugabo wanjye ntabwo arataha. Umaze iminsi warura ibiryo ukabishyira ku meza, nabyuka mu gitondo ngasanga biracyahari. Mwana wawe wahora ni iki? Ubwo ni ukumutegereza tukareba ibye. Gusa umugabo wanjye anteye ubwoba. Mwana wa, banza ugende ukinga iriya nzu, uhite ugaruka uze umese iyo myenda, ejo hari ahantu ushaka kuzigira. Ma, Karame mwana wa. Ntacyo kurya ko numva nshonje? Ese mwana wanjye, uragikura he? Iso kuva yagenda agiye kwishyuza murokore ntabwo aragaruka. Ubwo rero sinzi ikintu ndi bubahe, tugiye gusenga Imana dutegereze so. Kibaga irabaga ama ko numva mu nda nta n'ikintu yaba kirimo. Aho bukera mbanza ndi bwajye kwiba pe, ko ndumva ameze nabi. Uzi agatekerezo nungutse? Si ureba ruriya rugare rwa so yirirwa nyonga agiye kureba abagore, n'ubundi ntacyo rumaze. Reka tuzagicunge kiryamye turwibe tujye kurugurisha. Umukiriya ntabwo yanabura. Yabura tuzarujyana. Aha muzagire Imana rigarura. Umugabo umaze icyumweru agiye ntaryo azagarura. Ah, nimba atari kiriya kigabo cye azaza yararinywereye. Kanjya kwiryamira n'ubundi ndebe ko ino nzara yashira, kuko ndumva ngumye guhagarara ntanakwikubita. Uraryama se ntikwicira mu buriri? Umuyaga wanjyana ngumye nagahagarara. Genda uba uryamye, negereze iso, yenda mu kanya araza. Sinzi ibye, simbizi pe. Aha, ibyo muri urugo se ko mbona nabyo bincanzera? Ubu ncikirije amashuri, nirirwa mfura iri Kigalira. Si ubusayizi yanjye ntabwo bayirebara. Aha nzagenda ariko. Mva mweme muko, fata zanjye wanyweye, fata zanjye wanyweye, ndakubwira mwe na fata zanjye wanyweye, wakikobwa iki kikobwa. Reka nakujyaga kuzimba naziguhaye, ariko mwagiye muri kumwe abapapa namwe kwireheta. Ni bene wanyu niba mugwi fata zanjye wanyweye, nkwase nje, nkwase ngo nakwasa nje ubune bakubi, dore uko gihagaze n'utoro. Sinkuraho maze ngo urenge imbwa zirakurya. Ibyo ushaka reka nkubwire, nubwo mwahawe ijambo ngiye kukumena kugira ngo ubone ko ibintu biri seri, sibyo? Renze nkumene. Ngaho nkozaho n'urutoki. Njyewe nakumena wanjye gakobwa kugira ngo ubone ko ibintu biri seri. Njyewe nakumena, sibyo? Ngo wongere uvuge gutya, dore uvuge ayo magambo nkwereke uko nkwasa, wongera se, dore uko kimeze, nagukubita ku buryo n'abene wanjye bakureba bagahita bakwanga. Kuva n'ikindi gihe nzahita nitongera guhura, nzongera guhura nawe nzahita nkumena umutwe, sibyo? Niko bimeze. Se sha, ngiye kugukora ubugome we kuzabibona. Ugiye kunkora ubuki ubugome wakinwe n'umugabo udakinika, uzabukore tugiye guhangana. Worora agaca, worora inkoko, norora agaca, niko bimeze. Uretse sha, uretse ndaje nkugire ishyamba. Alo? Eji ko nkushaka? Umva, hari agahungu nshaka ko mumufatira, hanyuma mukanombanombe mukagira inombe. Ndagashaka ako gahungu. Ahubwo mani muze munshakire, munsange hahandi mundi, muze mbabwire diri ukuntu tubigenza. Rero hano ngaha ntihumbazanye, hano ngaha niho hari inzu y'agaciro nziza, urayibona, umuryango wayo ni umuryango mwiza cyane, uberanye namwe bakobwa. Hano haba hari umutekano, hano ngaha haba hameze ute? Hano ngaha aho ibintu byose birahari, hari amazi, hari umuriro, urabona nta kintu kibura, ni geto nziza. Mwabonye gute? Ngaho abagabo bajya bahadusanga. Sha, nta kirimo. Nta kirimo kubera sinzi nta kintu kirimo. Ugenda kubwira ati reba ukuntu hano hantu hameze, hari ibintu byose, hari amazi, hari umuriro, hari amashanyarazi. Igitanda ntabwo ari ukizanira, ni ukuzana amatora ugashyiramo, hari imbere harimo lavabo uroga, uburoso burimo, twa tuntu byikoresha mu matwi turimo, ibintu byose birimo. Ahubwo ibyo rero twagakwiye kuvugana ibiciro ngo ni ibihe, mwige mutarigiriwe mu ngo. Ntabwo nabyumva, aha hantu ntabwo ari heza, ntabwo abagabo bahadusanga pe, ntabwo nahakunze. Nta mugabo n'umwe mu cyaro. Nta mugabo n'umwe waza pe. Mbese ubundi mufite abagabo? Nese ko dushaka inzu, twebwe kukwaka inzu ngo tuguhe amafaranga, bitubaza ngo turabona. Ujya ibintu wumva ngo abagabo Nyine si ikibazo cyawe. Ibyo ni ibyacu, ibyo ni ibyacu. Abagabo si banyu, ntabwo bakunda ahantu hameze. Please, ibyo ni ibyacu bro. Weho ubwo ntabwo twakunze, ntabwo hano hantu ari heza. Nimutuze mwe, nimuze nimwumve ibiciro byanyu, nta handi hantu muza kumva hameze nkaho. Mwebwe nimuze mbanze mbabereke mubatembereze. Rero turahera ahangaha, ahangaha harimo icyumba kimwe, urumva? Hano hirya naho harimo ikindi cyumba kindi cya kabiri, na hano harimo ikindi cyumba, urumva? Urabona ko ari ahantu heza, inzugi zirakeye, mwinjiremo mwiza. Aho ntabwo duhita twinjira mu nzu. Injiramo urebe. Komisiyone. Eh, Se ni wowe? ni njyewe, ni njyewe. Umeze ute? Meze neza. Abakobwa mumeze mute? Aba bantu ko nta Ntabanje rero ujya kuvuga ati ndashakira abantu. Ngaba rero nabazanye. Aba ni abapangayi unzaniye se Dore biyi? ngaba baca amafaranga. Inzu yanjye ni 30,000. None si inzu ni iyawe, siko twe tuzi ko ari n'uyu muntu. Oya, twebwe tuba dukora akazi k'ubukomisiyoneri, tukavuga ati nk'abakobwa banyu beza mbabonye nk'hariya mwabuze inzu, tukavuga ati reka mbazane bashyiremo hano ngaha noneho murebe ubwo muvugane na mama. Iyi nzu ni iyanjye, ni 30,000 mukampa amezi 5. Murabona ino nzu ukuntu ikomeye, murabibona? Iyi nzu yanjye ni smart rwose, nta kibazo iteye. Mu cyaro gutya si kodeshwa. Mbese ariko 30 ni menshi. Ni menshi. 30 abakobwa bambaye neza nkamwe mwayabura? Uzi ahantu twabaga ahantu heza. Ariko se izirimo amazi n'umuriro? Ariko ni mu cyaro. Oya, ibyo byo mu cyaro. Aho Ahantu hagize twabaga amazi twishyuraga n'umuriro. 20 harimo amazi. 20 harimo amazi, harimo umuriro, mana byose biri. Ahangaha. Douche na toilette biri mu cyumba, nawe biri mu cyumba. Nibyo ndi kubabwira. Mwige mubanze mubyigeho, nanjye reka mbyigeho mabuja na gatoya, nze tuvugane gato, noneho ndahita nza mbabwire. None se wowe ko utangiye kubahinga? Bahenze gute se? 30,000. Ariko uzi kubaka inzu ukayihera muri fondasiyo ukayigeza ku ibati? Ariko se uko wayibagamo yaguhaga 20,000? Iyi nzu rwose 30,000 ntabwo twayabura. Inzu twabagamo yari irimo amakaro, tuyishyura 20, abagabo baza neza. Reba iyi nzu ukuntu imeze. Aha ngaha ntabwo abagabo Noneho badusanga. ifite n'ibibombogoro ukuntu iyi ngiyi ntabwo na wenda ko tuba turabahangaza. Dukomeze dushakishe kuko iyi nzu rwose ntabwo twayibona. Impamvu yo gushakisha iyindi nzu 20,000 babyemera, twemere nyine tuyibemo nta Ubwira, wayibagamo yatangaga 20,000, ni gute wabahenda? Nyine nimba bemera 20 babwire ntacyo. Ngwino tumve. Kuri ubu ngiye kuvugana na mabuja nkumvisha ukuntu nyine ibintu bigomba kugenda neza. Byari 30 ahita akuraho 10, ubu ngubu bisigaye ari iki? Ari 20. Yego, natwe ibyo twavugaga ntabwo twari kurenza 20 pe, inzu ntabwo twarenza 20. Oya, nanjye nabonaga yuko rwose muri abakiriya beza. N'undi n'ako gakosi ubwo muragatanga mwishyura mu mezi 3, ubwo ni ibihumbi ubwo ngo baraduha 80. Noneho turatewe, uyu se wafashwe umaze ukwezi ugiye ugarutse uvuga ngo igare, dore igare ririhe mu mufuka? Ubwo kuva nagenda cyagiye banjyaniye igare barankubita koraho. Nkorehe? Koraho, koraho. Nkore hehe? Bagukubise bakoze iki? Iyo banzeze igare. Kubita zikakunukaho. Ibi se ni ibiki? Se madamu, ufite umugabo umeze uku? Ufite ibiki? Reba ibintu yambaye, ibi ni ibiki? Ahubwo wowe wivuga amagambo menshi mu rugo rwanjye, ndamubaza ngo igare wajyanye ririhe? Ubu ni umugabo cyangwa Riri he? Igare wajyanye riri he? Ujya gushaka wari wahisemo neza. Riri Reka he? agasore keza. Uyu ugishaka. Wandarije ubusa abana ukaraga ayo makoti adafite 10 n'agacuranye. Ntabwo mbyumva. Zana igare. Sinuva ukuntu ufite ibipangu bingana kuno ukaba ujya gushaka iyebebe. Abagabo warababuze si imari. Ugize ute? Uri kuncamo nk'umwe mu bantu banyambuye igare ejo bundi. Gacibwe mu ntuze bakwambura igare iki? Ugiye kurya imitungo yawe urayirangije rero nguje ngo bakwambuye amagare. Ahaha, mugabo urama igare ryanjye, ngaho barurama igare ryanjye. Bada wabibonye nyuma yuko bamwibye igare bamuhaye n'uburozi asigaye yitiranya. Urama igare ryanjye. Umugore umugabo wawe jewe uno mugabo wawe arambaza iki? Gukiza iki? Tugendere ntabwo uru rugo twaza. Mbese uno mugabo wawe arambaza iki? Jewe arambaza ibintu by'amagare, amagare ngenzi ahantu byaturutse. Amagare ngenzi ahantu byaturutse nose urambaza iki? Uretse kurwana ahubwo mbwira igare riri he? Mu bagore wagiye reba. Mu bagore, abo bagore ugenda bakakurya amagare ukaza wowe. Reba hano, reba hano. Ukazinda mubwira ndekure, mubwira ndekure. Ndashaka igare. Mubwira ndekure. Ndashaka igare. Mubwira ndekure. Mubwira ndekure, mubwira ndekure. Ndashaka igare. Abo bagore ni ibiki? Aravuze ngo arashaka igare. Kubera iki wataye umugore wawe ukumva yuko wajya hehe, ukumva yuko wajya mu bagore? Rekura komisiyoneri w'abandi yigendere, njye nawe urambigare. Murihe nawe? Aka kagabo kawe rero buno kaketse ko gafite imbaraga. Komisiyoneri, komisiyoneri, habutamwica, habutanyicira umugabo. Waketse ko ufite imbaraga yosha. Umugabo, reka umugabo. Reba cyakubita, kubita. Kubita umusore. Papa, bigenze ute? Amagare ibiki? Oya. Bamwibye igare. Ngomba ko wavuna papa ukagenda. Oya, bafate igisambo ahubwo. Igisambo se ki? Igisambo nawe wikwita, ndashaka igare. Igare ni uyu mugabo waneze akarijyana. Igare ariko njyewe nahuriye nawe. Uzi nahuriye nawe. Uzi ibitotsi mu nkono. Ubwo Njyewe nahuriye nawe. Wowe ufite igare? Igare se riri? Ari kuvuga ngo igare. Yo kuzanira abantu baza gukodesha inzu ufite igare uri. Ari kuvuga ngo igare, ahubwo wowe igare wasanga urifite. Iki cyasinze wewe kubera icyo uza Ubwo ntabwo yakoresha shaba. Wowe ntukaze gusinzira ku bantu. Buriya yarakubonye. Uzana igare. Zana igare sha. Zana igare mu. Zana igare. Papa ni uyu nguyu. Zana igare. Ah, dore uyu niwe wajyanye rya gare, barareze barareze. Tuza, tuza. Umva, umva mugabo, reka gusakuza. Nawe ceceka aho ngaho, ntabwo ibyo ndi kuvuga. Ziba, ziba niko umugore wawe ari. Nawe ndi kuvuga ngo umugabo wanjye atasi. Kubitira papa. Umugore ukumbeshyera reka. Umva, muceceke mbabwire. Ceceka nawe, ceceka. Ari kumbeshyera. Ceceka mbabwire mu. Ntabwo shima muri iki cyangwa gisa. Oya. Ziba, ziba niko umugore wawe ari. Ngiye guhamagara mudugudu. Papa nawe agira n'amakosa. Nisanga waratwaye igare ry'umugabo wanjye, ndagukubita urahita uba umugore. Iki kigabo twacyubashye n'icyicare hasi. Icara hasi, icara hasi. Mwituze, mwituze, banze mbabwire. Shazana igare. Mbere yuko muhamagara mudugudu, ba witoze, genza gake, genza gake, mbabwire ahantu byatangiye. Umva, wisara, wisara, bwira umugabo wawe ye gusara, mbabwire ahantu byatangiye. Umva. Dore ubundi Nawe mukanya uricara. Ibintu uko byatangiye, hari kuwa gatatu, urumva? Ubwo rero nari ndimo ndigendera, ndi gukorana agasiporo n'abajama banjye, havamo umujama umwe baravunitse. Uno mugabo yatunyuzeho pe, iryo gare arifite. Ubwo niwe urifite rero. Rifite, tuza, genzamo kibanze nkubwiye. Iryo gare yari arifite, urumva? Noneho tumusaba rifite kubera umwe yaragiriyemo akabazo ko kwimvune, arayitwima, aratubwira ngo turi abasazi. Igare arakomeza aragenda, ageze hirya yabo, umenye iyo ngeso mwarashakanye ayifite, aba agiye kunya mu bihuru. Anya he? Mu bihuru. None agiye kunyayo, mbona ibindi bihungu byari bibiri biraje bifashe igare ryirukankanye. Ubwo rero mu kuryirukankana ndabikurikira, ariko njyewe utiriwe ujya kuzana mudugudu, nzi ahantu igare ribitse, twagenda nkahakwereka. Ariko n'ikindi, iki niba ari icyana cyanyu nacyo ni igisambo, kubera ko muri ibyo bisambo Papa ni rero mwizana mu ahubwo ni cyica. Warusambaye baragufata ugashaka kumbeshya. Uza uri igisambo muri abo bantu, dore muri abo bantu bagize nawe yari ari. Ubwo mubibye igare ry'umugabo wanjye. Urumva nakweba papa sha. Niko mubibye igare ry'umugabo wanjye, ni iki cyana cyanjye kiri? Yarimo. Icara, kubita, icara. Mama urawaryize. Icara. Izina ry'Imana pe. Ubu muri ibisambo bibiri harimo n'icyo nabyaye kibase. Arambeshyera. Iki kigabo Ubu ikintu cyiza agiye kubakorera. Yegeranye nawe wa rugabo. Ceceka. Kamamagare mudugudu. Ndabona urubanza ruri hano. Muhamagare. Sinzi ko nabyaye n'ibisambo. Ese kuncirishamo umwana wibase. Uri umwana wibase wowe. Wewe ku mwana. Cyihorere papa. Badukanyiza abantu bari hano barica nabibye amagare. Hari n'icyana cyanjye hari. Zibe babanza bahamagare. Gusakuza. Gusakuza cyane. Niko komisiyoni. Igare aho riri urahazi? Njyewe ndahazi. Mudugu ngo arahazi, banguka igisambo gikuru kirahari nacyo. Igisambo gikuru ni nde? Ni umwana wawe. Ntukebe ngo navuge wowe. Sawa. Igisambo bundi mwamufite ijambo. Ariko ugise ikibazo ukuntu bakwiye igare wagiye kurya mu bihuru. Muri iyo ngeso warayize. Iriya ntabwo ari ukunnya, ni ukwizeye. Wowe uri gusakuza. Papa arabonza umwanda. Kira ngo ni cyaso, ndumva nagikubita nk'umuhini. Yarakunaniye. Ariko bose ni kimwe, ari uwo yabyaye ari nawe bose ni kimwe. Yewe nawe. Wese nakubyaye. We ntabwo nakubyaye. Witsakuriza. Ntabwo wambyaye. Ntabwo wambyaye. Uwa nyoko koko. Uwa mama. Shapane n'uwa mama. Uratwicishije. Yakwicishije inzara kandi Ubwo rero yarakubyaye. njyewe Wewe ntabwo uri nyina. Mwumve mbabwire rero, ubu akazi ngiye kubaha muri buko wa muntu nabatumye mukamukubita mukamunoza mbye, murabyibuka? Ubu rero ndashaka kubaha akandi kazi rero kumvikana. Ndashaka ngo mukamfatire. Mukamfate mukankubitire. Urasa ku ntego kugafata byonyine tukagakubita. Mugakubite mukanoze bye. Banze mbereke ifoto. Mumurebe neza mwitonze. Sawa. Ndashaka ko mukamfatira mukakanzanira, mukakankubitira. Turagakubita ureba cyangwa tugakubitira aho utareba? Murakanzanira mwana agakubise. Aho ni sawa. Harya nta kiguni ugira ra? Ikiguni ibyo twese tugashyiramo. Dore iki nakizanye. Okay, ngaho mugire akazi keza. Okay. Murambaza iki? Alo? Banguka hano twahageze. Banguka kabisa twamugejeje. Ese baby ni wowe mukiye bigeze aha ngaha? Wowe n'urushyi wankubise. Umva mbabwira abasore, uyu musore rero tumugiye kumunkorera, mumukate ururimi, mumukate intoki, umva mumukate buri gice cyose cy'umubiri cye cyose mugikureho, maze ndore uko uzongera uko uzongera kwigira sha. Kandi urumva mumukuremo amaso, mumukate ururimi, mumukate n'intoki, kugira ngo atazavuga ibyo twamukoreye. Yes. Mubikore. Aho ni sawa.